mudukurikiye kuri channel yacu Engando Online ji tugiye kubereka uko bayikora ni iyi ngiye tukwibutse yuko iyi ji ni ji ikoze muri Betlife mu nanasi ndetse n'ibindi turaza kubereka uko bijyamo ikindi nuko iyi ji ifite akamaro kanini cyane ku buzima bw'umuntu kuko iyi ji irinda gusaza ntabwo ivanaho yuko uzakura ugasaza ukaba umusaza ariko irinda yuko nibura ku myaka 30 waba urushwa n'imbaraga n'umusaza w'imyaka 70 cyangwa se imyaka 60 iji ifite ibyiza byinshi igira umubiri w'umuntu ndetse n'iby'umurinda twavuga yuko iji uretse kuba imurinda gusaza inaha uruhu icyo bita kubobera umuntu agahorana uruhu rufite itoto ndetse ikanafasha n'umwijima gusohoza umubiri ndetse ikanafasha umwijima ndetse ikanafasha umwijima w'umuntu mu gusohoza imirimo yawo ikindi nuko irinda kanseri ikindi kandi nanone ikagabanya umuvuto kwa maraso ndetse no gukontrola isukari y'umuntu mu mubiri ikindi twakubwira nuko umushobora kudusanga kuri Facebook ndetse na Instagram mushakisha Engando Online nkuko tugaragara kuri channel ya YouTube Engando Online reka dutangire reka twongere tubifurize amahoro y'Imana mwe mudukuke kuri channel yacu Engando Online twizera yuko mumeze neza muri aka kanya tugiye kubereka uburyo ki umuntu ashobora kwitegurira ji y'inanasi yifashishije ibikoresho byoroshye buri wese ashobora kubona iwe mu rugo aha ngaha murabona dufite ipineapple inanasi ndetse n'ikintu tuza kuyihatiraho tukagira beetroot betolave hanyuma tukagira jinga ariyo tangawizi murabona iyi ngira hase inage hase ariko sozi ni tangawizi hanyuma tukagira n'icyuma turaza gukoresha duhata inanasi yacu tukagira n'aho turaza kwishyira tumaze kuyihata tukagira akayunguruzo turaza kuyunguruza je yacu ndetse tukagira n'aho turi buyungurire ikindi tugomba kwibandaho ni isuku y'ibikoresho tugomba gukoresha nk'uko mubireba byose birasukuye birasa neza kuko nk'ibintu tugiye gukora ni ibintu tuba turi buze kunywa tukabishyira mu mibiri yacu rero ni byiza yuko biba bifite isuku cyane kandi tukakwibutsa yuko niba ugiye gukora ji kubera akenshi usa nkaho uri buze gukoresha intoki ni byiza nanone kugira intoki zawe isuku rero turagira ngo icya mbere dutangira tubereke ukuntu bahata inanasi mu buryo bwiza mu buryo buboneye ugahata inanasi utayikozeho hatagata ariko nanone hagataho ngo tubabwire yuko iyi ji tugiye gukora igizwe n'inanasi ikagira n'iyi beetroot ndetse n'izi jinga ni ji nziza ku bagabo kubera yuko ibongerera imbaraga z'umubiri mu buryo busanzwe ndetse ikanabongera imbaraga zituma baba abagabo nyabagabo bakitwa abagabo bagahabwa inka rero reka dutangire tubereka uburyo ki uhatamo inanasi yawe okay uburyo bwiza bwo guhata inanasi ni uko kuyifata itambitse ukayirambika ku kintu uhatireho warangiza ukayikata kuri iki gipande cyo hejuru ukagikata iki ngiki ukakivanaho ukagishyira ku ruhande warangiza ukanakata n'iki gipande cyo hasi wamara kugikata ushobora kwifashisha akandi gashyo gatoya ibi ngibi ushatse waba wanabishyira ku ruhande hanyuma ugafata agashyo gatoya ukayikata muri ubu buryo ngira ngo mwese murabubona ugakata uzengurutsa muri ubu buryo ngira ngo murabona yuko inanasi navuga yuko ndi kuyikata ariko ntari kuyikora ho kuri cya kindi cy'imbere bivuze ngo n'igihe waba ugiye kuyikoresha mu buryo busanzwe atari gukora mu ji ibiganza byawe byanduye ushobora kuyihata kandi ukayirya ifite isuku cyangwa muragira ngo murebe uburyo iraza kuvamo imeze iyo urangije kuyihata muri ubu buryo fata ukayisunika inanasi yawe ikavamo ugasigana iki ngiki ngira ngo urebye ushobora gufata iki ngiki ukagisubiza aho cyavuye warangiza ugashyiraho n'iki aha ngaha rwose urabona yuko inanasi yacu tuyihase mu buryo bwihariye niho aha ngaha wamara kuyikata utu duce nitwo ugenda ufata ukadushyira muri blender yawe kugira ngo abibona
noneho wamara kuyikata utuduce tugende fata ugashyira muri blender yawe. Ahangaha turahita tuza noneho dufate i beetroot yacu nayo tuyifate ne turangiza tuyikatire muri blender. Noneho twamara kuyikatiramo dushobora gufata na ya jinga yacu tangawizi hanyuma nayo tukayikatira muri blender. Hanyuma wamara gukatiramo iyi tangawizi ugafata amazi warangiza ugasukamo ariko ntusukamo amazi menshi cyane kugira ngo ayangaya murabona aho ageze. Hanyuma ugapfundikira neza. Ubundi nta kindi kiba gisigaye uretse kwatsa kugira ngo blender yacu ibese. Ubutse rwose iyi ni ji nziza umugabo ibara yuko imuha imbaraga mu mubiri usanzwe ariko ikamuha n'imbaraga zo kwitwa umugabo ubereye mu rugo. Bivuze ngo umugabo ubwe ashobora kuyikorera ariko nanone nawe ubwe yaba adashobora kuyikorera umugore ashobora kubimukorera hanyuma akamuha ji nziza iryoshye. Ukwibutse niba utarakora subscribe akanyegeza no gukora ni akangaka kugira ngo nawe ujye mu mubare w'abantu benshi babona ibiganiro byacu uko tubishyizeho ako kanya. Noneho igihe wagaritse blender yawe wabona ji yawe yamaze gutungana neza ushobora no gupfundura ukareba mu imbere uko hameze kugira ngo murabona yuko ari urufuro ji yacu iraza kuba iryoshye. Hanyuma tukaba twayifata tugasuka mu kayunguruzo kugira ngo tuyiyungurure. Noneho murabona hano ahangira ngo noneho murabona hano ji yacu tumaje kuyiyungurura uko imeze iryoshye kubi. Ikikurikiraho ni ugufata ibi ngibi tukabimena byo nta kindi tuba tubikoze ubundi tugakomeza kugira ngo murabibona ji yacu yarangiye ukurikije uburyo urimo urabibonamo. Iyi ji ntago ari byiza kuba wafata isukari ukayishyiramo kuko bwayo iraryoshye ushyizemo isukari wabutumye ita umwimerere. Icyiza ni ukuyinywa mu mwimerere wayo cyangwa se wenda waba ushaka no gushyiramo indimu nayo ushobora gufata indimu ukayikamuriramo kuko nayo yongeramo uburyohe kandi urumva nayo bituma umumaro igirira umubiri wacu wiyongera. Tukwibutse niba utarakora subscribe akanya keza ko kwikora ni akangaka numara kuyikora ukande kuri ako kantu kameze nk'inzogera kugira ngo nawe ubutaha tuzahure twikorera ji y'umwembe. Noneho mbifurije kuryoherwa mwebwe mushobora kubinyifuriza mukanda aho ngaho handitse subscribe kugira ngo nawe ujye mu bari w'abantu benshi babone ibintu byacu ko tushyizeho ako kanya.